bugingo bwanje akozeho wese bera ko ndahinduka sibera mu mahema yiwe zamutegereza sizarambirwa Uwiteka Imana uremye yagiriye neza sisuko nabi nase yakuye kure misayo y'ibyaha zamura ibiganza turebe abwira ko akunda buri munsi ni mwiza kurusha uko bivuga menyera kuri ibyo nibyiza mutegereza sinzarambirwa. Haleluya turanga papa abarushe bicare nta kibazo mwakoze Imana ibahimirisha kandi genera umuntu wese ibimukwiye mugiye cyabso kandi genera umuntu wese ibimukwiye mugiye cyabso Imana yacu numugenga w'ibihe menya byose we nibitarabaho kandi genera umuntu wese ibimukwiye kandi genera umuntu wese ibimukwiye kandi genera umuntu wese ibimukwiye manishimwe kandi genera umuntu wese ibimukwiye Imana yacu n'umuganga w'ibihe imenya byose n'ibitarabaho kandi genera umuntu wese ibimukwiye Imana yacu n'umuganga w'ibihe imenya byose n'ibitarabaho kandi genera umuntu wese ibimukwiye kandi genera umuntu wese ibimukwiye oya ntarobanura ku butoni yuzuye urukundo n'imbabazi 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 oya
Bwana sifiwe. Amen. Tugiye gusubiramo. Tuzamura amaboko. Hanyuma dushimira Imana iduhaye umugoroba mwiza wo guterana. Tuzamura amaboko yacu twese kandi amaboko abiri. Hanyuma dushimira Imana. Hallelujah! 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 Bwana sifiwe. Twaje gutarama kandi gitaramo kabisa numvise kimanuka. Numvise kimanuka kirahari. Umuntu wese abe tayari kwakira icyo Imana yateguye muri uyu mugoroba mu izina rya Yesu. Mube tayari ko numva hari ibintu bikomeye kabisa. Hanyuma bagiye kudusubirizamo. Hari akantu wacuranze avaye gushiramo pade ushizemo mu kanya gato. Kera wabyibutse ari uheraho. Hanyuma abantu twuzura umwuka w'Imana mu izina rya Yesu. Twuzura imbaraga z'Imana nibwo dushobora kunesha imbaraga z'abazimu n'abadayimoni. Utuzuye umwuka w'Imana tiwo bishobora. Tuzamura amaboko nitumara dutaramira Imana. Dutaramira Imana ikora icyo yateguye mu izina rya Yesu. Hallelujah! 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 Kip. Yes. Kumita baba. Kumitama kabisa. Kale. Kila osima. Kamululu mala lari vai kre. Yego papa ukoni nani. Kila kamululu wa safa.
nari ntaragaruka papa nari nkiri mu nzira Samaya sarabura tugiye gusenga mu minota 3 nuko ako tarantanta tararantanta uko naho nakate gusenga ibyo bindi uzobivuzwa muri Karumeli dushirimo ako kanto iminota 2 kandi murabisiko gahunda yagiye nyine perezida yihangane uko tuza dusenze tumaze Imana igire neza amateraniro Turagushimiye mwami Yesu. Karabaranda tilele. Kangilila yosi maranda farie. Krile yosi kandiya farie. Kristo mwana w'Imana. Turagushimiye muri mugoroba. Turashima imbaraga zawe. Turashima icubahiro cawe. Alors zina ryawe rihabwa icubahiro muri mugoroba. Imbaraga zawe zikomeze zigaragara. Turasabira Anastasia. Ziganze zihindure. Zikora imirimo ibitavuga Imana byose sengera n'ubasa ubwiza bwawe muri iki gihugu mu izina rya Yesu Kristo Imana aho ziherereye hose kela tala mu izina rya Yesu Kristo rodevila varia uburinzi bw'Imana yacu come la ridesi turanze turabihagaritse mu izina rya Yesu turabyanze mu izina rya Yesu turabyanze mu izina rya Yesu nihabe protection y'Imana irinde icunge mu izina rya Yesu Kristo kugira ngo imbaraga zawe zikomeze zigaragara nanone turacari imbere yawe muri uyu mugoroba turagukeneye turakwifuza turagushaka ngwino ubane natwe ngwino ugirire neza imitima yacu mu izina rya Yesu Kristo imitima yihebuye imitima irusha imitima iremerewe muri uyu mugoroba hari Imana izikora imirimo n'ibitangaza hari Imana izihindura ngwino wururutse imitima ihagaze maze yuzura ubwiza bw'Imana twuzura amashimwe niko Yesaya yavuze ngo wazanye amavuta y'umunezero mu cimbo cyo kubabara haleluya kandi waje kutwambika ikamba mu cimbo mu izina rya Yesu Kristo amavuta y'umunezero mu cimbo cyo kwiheba mu izina rya Yesu Kristo reka ubwiza bwawe bukomeze busendere mu mitima yacu kandi ubwiza bwawe bukomeze budukomeze mu izina ryawe Yesu Kristo Yesu amen.